Stryeza kuzwe turi kwa gatanu tariki ya 17 kwezi kwa 9 2021 turahimbaza abatagatifu Roberto Bellarmine, Hildegarda, Lamberti na Reginaldi. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Timote, umutwe wa 6 umurongo wa 2c kugeza ku 12. Nkora mutima yanjye, ngibyo ibyo ugomba kwigisha no gushishikariza abandi. Nihagira umuntu wigisha ukundi, niyite ku magambo aboneye umwami wacu Yesu Kristo no kunyigisha itoza gusabanira Imana, azaba ari umuntu wahumishijwe n'ubwirasi, aba ari injiji irwaye gukurura impaka no guterana amagambo. Aho niho hava ishyari, amakimbirane, gutukana, gukekana nabi n'impaka z'urudaca ziterwa n'abantu bararutse umutima batakimenya ukuri, kandi bakibwira ko gusabanira Imana ari uburyo bwo kwishakira inyungu. Bavandimwe, muri iki gihe tubona abantu benshi bitwaza Imana ariko batari mu kuri, batavuga ukuri, batigisha ukuri, ndetse ijambo ry'Imana rikaba impamvu zo gushaka amaronko. Nigeze guhura n'umuntu twiganye arambwira atari koko ubuseri makire, ubu ngubu akazi karabuze mu Rwanda, ariko ubikigezweho ni ukwishingira idini umuntu agashaka imibereho. Nibuka indi kese y'umwana w'umuhungu wigeze kuza kundeba arambwira ati, seri makire rero nagira ngo umfashe umpe birote nziza kuko nabonye amahirwe, hari umupasiteri ushaka kunjyana muri Amerika nkakira nkamererwa neza, kandi nzagenda ngiye mu giterane hanyuma ngumeyo. Yadusezeranije ko tuzahaguma ndetse hari n'amafaranga tugomba kumuha. Ndamubwira rero ngenda abona ibyo bintu hatarimo ugushaka kw'Imana, pasiteri akujyanye muri Amerika nta nubwo uri no mu idini rye, ugiye no kumuha amafaranga. Ese ubwo icyo giterane abantu bagomba kuriha kandi mu buryo butari bwo ugashaka amabiro atariyo? Urumva bijyanye no gushaka kw'Imana. Icyo gihe uwo mwana w'umuhungu twamaze igihe tutarebana neza, ariko ndashimira Imana ko uyu munsi ari umugabo kandi ko asenga Imana yamenye ukuri. Kubaho mu kinyoma kugira ngo uramuke. Aha rero hari igihe dukoresha Imana mu buryo butari bwo. Reka mbwire n'abogeza ubutumwa ko hari inzira imwe ituma abantu babohoka, ni ugufasha abantu kubaho mu kuri. Kujyana umuntu mu gihugu runaka ushyizeho ikinyoma kandi witwaje Imana, abantu bazi ko uri umukozi w'Imana, ese bimaze iki? Ni ubuhe buhamya ubuhaye uwo mukristu? Nyagasani rero dufashe kugira ngo tubeho uko abishaka, twe kwishakira inyungu ngo ducuruze Imana. Ni ukuri gucuruza Imana n'icyaha gikomeye. Ngiye mpamagara abantu ni muze mbasengere, nibarangiza mbishyuze mbahe fakture. Mpamagara abantu mbabwire ngo ndashaka kubaturira isengesho ryo gusabira abanyu, nindangiza mbahe fakture. Ese Imana ntiyampaye ku buntu? Ibyo yampaye ku buntu ni ubuhe burenganzira mbifitiye bwo gucuruza ingabire y'Imana? Ingabire y'Imana bavandimwe twayihawe ku buntu. Reka rero dusabe Nyagasana dufashe kugira ngo ahubwo dushimishwe no gusangira ibyiza by'Imana. Ntihazagire uzitwaza Imana ngo ayicumurireho. Igihe rero dufitiye ibyo kurya n'icyo kwambara, tujye dushimishwa n'ibyo. Ntabararikiye kurunda ubukire cyangwa bagwa mu mutego w'ibishuko no mu byifuzo byinshi by'ubucucu n'ubugiranabi, byaba indi biroha abantu mu butindi no mu cyorezo.
aya magambo ya Paulo arakomeye. Kunyurwa n'ibyo dufite. Ntidushake kurunda. Hariho abantu baramutse bimutse bashaka kumara n'ukwezi bakimuka batarabona uburyo bwo gutwara ibyo batunze. Kandi umuntu yamugera imbere ati mfasha ati n'ukuri ntacyo mfite. Ntacyo mfite. Kandi ufite ibintu ibyuzi n'ibyo utazi. Bavandimwe, burya abakene ntako bashimishwa n'ibintu bikomeye. Hari abavandimwe banjye bo muri Famille Esperance bajyaga banyohereza imyenda y'abakene. Imyenda ibo wenda yayindi itakikwira abana cyangwa se imyenda itakigezweho, ariko hari n'abashyiragamo n'imyenda myiza batekereza abakene. Wayiha umukene akishima akagushimira akavuga ati yatungiye kujya ndimba akanezerwa. Rero ni ukuvuga ko umukene ntabwo akeneye byinshi. Hari n'igihe aba akeneye ko umwumva gusa, hari n'igihe aba akeneye ko umuha ikintu gitoya gituma abaho akishima. Mu gihe twebwe turunda tukarundarunda kandi tugakomeza tukabura amahoro. Burya uko umuntu akira niko arushaho kumva akennye ndetse akabona ahangayitse, kubera ko abatekereza ko ibintu afite bishobora kugenda. Naho umukene iyo ari uyu munsi asingiza Imana agataraka ati nyagasani uri mwiza iminsi yose. Tumenyere uwo mutima, kugira umutima unyurwa ibyo Imana yaduhaye ni ukuri tuyibisingirizemo. Uyu munsi ukubayeho ubyishimire. We gushaka kumera nka kanaka, we gushaka gutunga byinshi birenze urugero, Imana iguhe ibigukwiriye, Imana iguhe ibyo wifuza byose, ariko iturinde n'umurengwe. Burya n'umurengwe urica nk'inzara. Ni koko umuzi w'ibi byose ni irari ry'imari, kubera ko bamwe bayohotseho byatumye bitandukanya n'ukwemera, maze umutima wabo ushengurwa n'imibabaro itabarika. Ukuntu twiruka ku bintu tugashaka ibintu amanywa nijoro, ariko umuntu akabura umwanya w'Imana, ukumva gufata iminota 20-30 ngo usenge ukumva ntayo wabona, ariko bakurangira ahari imari washaka ukarara udasinziriye. Nyamara ibyo byose tuzabisiga muri iyi si. Nta muntu n'umwe wigeze atunga ibintu byinshi ngo byibuze napfa bamuhambana agasheke, cyangwa se ibikamyo bye bijye bijya kumva ye bimusure buri munsi, cyangwa se abe mu nzu ye. Ahubwo iyo upfuye, yewe hari n'igihe bakora uko bashoboye ibyo wari ufite byose bagashaka no kubikwambura ugipfa ako kanya. Imana idufashe kugira ngo tumenye ubukungu bw'ukuri aho buherereye. Gutunga udafite Imana ni ugutindahara. Gutunga ukirengagiza Imana ni ukubura ubwenge. Gutunga byose usibye Imana ni ukuvuga ngo ntacyo ubufite. Burya umuvandimwe wanjye Padiri Daniel Ange, mu gihe yahamagarirwaga kwitangira umurimo w'iyogezabutumwa mu rubyiruko, yagiye kwigisha mu ishuri rimwe mu Bufaransa, ahura n'urubyiruko, hanyuma umwana umwe amwandikira ibaruwa amubwira ati ngwino dufashe kuko hano dufite byose usibye Imana. Nous avons tout sauf Dieu. Nawe rero ushobora kuba ufite byinshi ariko udafite Imana. Warize mu ishuri ryiza, ufite akazi keza, ufite uwo mwashakanye mwiza, ufite abana beza, ariko kuko udafite Imana ukaba ubuze ikingenzi. Nyagasani ngwino ture mu buzima bwacu, aba ari wowe bukire bwa mbere, aba ari wowe munezero uruti yindi dushaka shaka amanywa nijoro. Naho rero
rero wowe muntu w'Imana ibyo bintu bihakato umutima utarimo Imana ushengurwa n'imibabaro ujye uharanira ubutungane ubusabanira Imana ukwemera urukundo ubwiyumanganye n'ubugwaneza rwana intambara nyayo ukwemera uronke ubugingo bw'iteka wahamagariwe nk'uko wabyemeje igihe wahamyaga ukwemera kwawe ushize amanga mu ruhame rwa benshi rwana intambara nyayo y'ukwemera nyagasani utwongerera ukwemera mu nzira zacu za buri munsi uduhe ukwemera turazirikana kandi zaburi ya 48 hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari yabo koko ukenye ku mutima ni wa wundi uhora usaba Imana ngo ize imukungahaze nyagasani ni wowe bukire bwacu ngwino ubu wa mbere mu buzima bwacu ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Luka mutwa 8 murongo wa mbere kugeza kwa 3 muri icyo gihe Yesu ashyira nzira azenguruka imijyi n'insisiro yamamaza inkuru nziza y'ingoma y'Imana ba 12 bari kumwe nawe iri jambo ryankoze ku mutima ukuntu Yesu yazengurukaga ahantu hose yogeza inkuru nziza nibajije kuva mu gitondo ahantu nyura abantu duhura abansanga cyangwa se abo nsanga ese bambona Imana ese mbabwira inkuru nziza ntago ari ugufata ivanjiri ngo ugende urate igitabo ukimanitse inkuru nziza ni imibereho irimo ikiza ni imibereho ishingiye ku nkuru nziza ni imibereho yimika urukundo ngaho rero isuzume urebe urugendo ukora buri munsi uva mu rugo ujya ku kazi uva ku kazi ujya mu rugo abantu muhura baba abo muhura ku maso ariko hari nabo muhura ku ikorana buhanga muri iki gihe turi ku mbuga zitandukanye ese kuri izo mbuga twamamazaho inkuru nziza hari imbuga zimwe ushyizeho ijambo ry'Imana bagukuraho hari abantu bamwe ujye umunagerereza ijambo ry'Imana kambwira ati ndakwiyabye nuzongere kunyorereza iri jambo ntaryo nkeneye ariko Yesu yazengurukaga insisiro yamamaza inkuru nziza ese niki ntegereje kugira ngo namamaze inkuru nziza ese ko Imana yandemye kugira ngo namamaze urukundo rwayo ndi gukora iki Yesu yari kumwe nabigishwa be 12. Reka dusaba Imana abo tugendana buri munsi aho kugira ngo batuyobye cyangwa tubayobye ahubwo dufatanye kwamamaza inkuru nziza. Reka nshimire abantu bose bamfasha kugira ngo twamamaze inkuru nziza. Mbashimire abasabira abogeza butumwa. Mbashimire abahangayikiye ko abantu bamenye Imana. Hari abantu tujya duhura bahangayitse abantu bamenye Imana, bakabasabira ugasanga kuko bafite ishyaka ry'ingoma y'Imana. Ngo kandi usibye Yesu nabigishwa be bari kumwe n'abagore bamwe bari barakirijwe roho mbi n'izindi ndwara barimo Maria vise Maria Madalena wameneshejwemo roho mbi. Hari na Yohana mukashuza umunyabintu wa Herodi na Suzana n'abandi benshi babafashishaga ibintu bari bafite. Reka ndangirize ku buhamya. Famille Esperance itangira nagize amahirwe yo guhura n'abagore bameze nk'abangabo. Abo bagore barambwira bati Marcel wowe turabona waratangiye ibintu byiza ariko natwe hari ibyo twashobora tuzajya tuza
nutumira abantu kabigisha twe tuzaje dutegura intebe tuzaje duterura ibintu nushaka kubagaburira tuzaje tubagaburira mbese tuzakora imirimo wowe utashobora kandi icyo uzatubwira cyose tuzagikora ndashimira aba bagore kuko ni umutima wa Family Esperance baritanze n'uyu munsi baracyitanga batanga ibyabo nta ubibasabye batanga igihe cyawo nta ukibasabye buriya rero hari abantu kuri iyi si bitanga batitangira itama twayaga tujya mu mwiherero ugasanga umuntu aravuze ati uyu munsi ngewe ndarihira abantu bavuye hana ngewe ndafasha abatashoboye kwirihira umwiherero rero hari ibikorwa byinshi byiza bikorwa nabamenye Yesu Imana iha umugisha abo bose bitanga kugira ngo inkuru nziza imenyekane nawe muvandimwe nyagasani akwiyereke kandi urukundo rwe rusagambe muri wowe ugira amahoro ugira umugisha w'Imana urakabaho.